icyandikwa kiri muri Matayo ibice bitatu umurongo wa 11 haravuga ngo njewe ndababatirisha dusome twese Bwana asifiwe mushobora kubona hariya abazi gusoma tugendere icyarimwe 1 2 3 njewe ndababatirisha amazi ngo mwihane ari uzaza hanyuma yanje andusha ubushobozi ntibikwiye no kuba no kumutwaza inkweto niwe uzababatirisha umwuka wera n'umuriro uyu nguyu ninde ninde wavuze aya magambo ni Yohana yari kwavuga hejuru yande ya Yesu Bwana asifiwe Imana ibamugisha rero reka tuje ku mutwe wa kabiri ngira ngo wenda ubushize ntitwavuze cyane ho definisiyo y'umubatizo cyangwa se ijambo umubatizo ni iki ijambo kubatiza riva mu rurimi rw'ikigiriki muribuka yuko twigeze kubivuga ko bibiliya yanditswe mu ndimi nka zitatu ariko cyane cyane zibiri nizo zanditse amagambo menshi bibiliya isezerano rya kera ryanditswe mu giheburayo na isezerano rishya ryandikwa mu kigiriki iri jambo kubatiza cyangwa se ubatizo mu kigiriki rivuga ngo batizo batizo bisobanurwa ngo no kwibiza no kwinika Bwana asifiwe Bwana asifiwe no kugira gute no kwibiza kandi nagira ngo ntiyashobora ntabwo ari kwibira oya no kwibiza kwibira no kwibiza bigatandukanye kwibira umuntu ashobora kwibira wenyine gutya akinjira wenyine naho kwibiza hagomba kuba hari uwundi muntu wageze gute wakwibisha ni ukuvuga ngo iyo niyo bita batizo uretse habe n'abantu habe n'ubwo mu kigiriki habe n'ubwo ufatiriya bafle ukayinjiza mu mazi iyo barakora batizo urayinditse rero niho havuye iri jambo kubatiza ni nacyo cyatumye abantu Bwana asifiwe nicyo cyatumye twebwe abapentekoste tuzatuvuga yuko uriya mubatizo wo gushira utuzi hano mu gahanda atari wo kabisa kuko n'ijambo ubwaryo etimoloji y'ijambo ubwaryo iravuga yuko kubatiza ari ukugira gute ari ukwibiza nicyo gituma twe tuzadushyigikira cyane umubatizo w'amazi menshi amen tugende ku ijambo rya gatatu ubushize twavuze yuko hariho twavuze amoko gatatu ariko aya abiri dusa naho tuyashize muri rimwe ariko noneho reka tuyatandukanye dushaka tuyatandukanye kuko twaravuze ngo aya ni ay'amazi yombi amoko ane y'imibatizo twavuze yuko hariya mu gitabo cy'abaheburayo ibice bitandatu umurongo wa mbere hamwe turimo gusoma mu bitabo by'ibindi imvugo z'amahanga ntabwo bavuga ngo umubatizo baravuga ngo imibatizo se kive dire ke imibatizo ni myinshi Bwana asifiwe icyo rero kikaba kitujanye kuvuga ko iyi ni classification imwe hashobora kuba classification nyinshi ushize twabibabwiye ko hari abazabashyiraho n'umubatizo w'umuriro zikabibayine hari abazashyiraho umubatizo wa Nowa ikabibaye itanu hari abazashyiraho umubatizo wa Mose kuko muri bibiliya byose biravuga ikabibaye nyinshi ariko iyi ni classification imwe twafashe kandi twabonye kuko habe n'iriya mibatizo yindi ya Nowa n'abandi yose yinjira muri iyi mibatizo Bwana asifiwe umubatizo wa mbere reka twongere dusome twebwe twese 1 2 3 umubatizo w'imibabaro umubatizo wa kabiri umubatizo wa Yohana umubatizo wa gatatu umubatizo wa Kristo umubatizo wa kane umubatizo w'umwuka wera ariwo Joshua yigishije hejuru Bwana asifiwe amen ya tuzawugarukaho reka dukomeze
dutangire umubatizo wa mbere w'imibabaro mfite baheza referanse duhita dushiraho referanse muzajya gusoma mugeze mu rugo mushobora kwandika haro ushobora ushobora kunafotora ku mubiri byose birakunda kugira ngo izi referanse uje kuzisoma ugeze mu rugo icyandikwa cya mbere kivuga hejuru umubatizo w'imibabaro kiri muri Luka ibice 12 umurongo wa 5 reka tonge twasome twebwe twese 1 2 3 hariho umubatizo nkwiriye kubatizwa nyamuna uburyo mbabazwa kugezaho uzasohorera Bwana asifiwe uyu ni niwe wavuze amagambo ni Yesu Kristo yari kuvuga hejuru y'imibabaro yiwe ayigereranya no kubatizwa Yesu yibiye mu mibabaro mu buryo bukomeye yahise imibabaro bisa no kuyibiramo kabisa kwidorongeramo haleluya Yesu Kristo kandi arasavuga hejuru y'umubatizo w'umubabaro yavuga hejuru ya bene Zebedayo babiri Yohana na Yakobo ubwo umubyeyi wabo yazaga gusaba Yesu aravuga ngo Mana uko mbona uzikunda ababana ukunda abana bana Yohana na Yakobo ndasaba kugira ngo nubwira mu bwami bwawe umwe azakwicara iburyo undi akwicare ibumoso Yesu aramubwira ngo umubyeyi timuzi icyo musaba haleluya ngo abana avuga gutya ngo twongere dusome maze Yesu arababwira ati timuzi icyo musaba washobora sorry let me come back jumping ahead sorry ikatatambutsatatuye haravuga ngo washobora kubatizwa umubatizo njewe uzabatizwa ubone Yesu arakubwira bene Zebedayo ese muzashobora kubatizwa umubatizo cyangwa mushobora kunywera ku gikombe nzakira gute nzamura yari kuvuga hejuru y'umubatizo w'iki w'imibabaro reka tujye ku mubatizo wa kabiri ni umubatizo wande wa Yohana referanse nazo ni izi uyu mubatizo ni umubatizo Yohana yakoresheje ni umubatizo bita ngo ni umubatizo wo kwihana kugira ngo abantu bashobore kwakira Masiya bashobore kwakira ubwami bwari buje kuko Yesu Yohana yakoze Yesu Kristo tayari nawe ahari bararutana gusa amezi nk'atandatu gusa Yohana yaje ayateguriza Yesu Kristo mu kumuteguriza rero aravuga ngo kugira ngo mwakire ubwo bwami mwakire Masiya nuko mugomba kubanza kugira gute mugomba kubanza kwihana icyandiko kiri muri Matayo 3 umurongo w'11 haravuga ngo njyewe ndababatirisha amazi ngo mwihane twanahasomye ariko uzaza hanyuma yanje arusha ubushobozi ntibikwiriye ko mutwaza ndetse abe n'inkweto ni we uzababatirisha umwuka n'umuriro Bwana asifiwe reka tuvuge hejuru y'ibintu bitatu byari bisabwe kugira ngo batizwe mu mubatizo wa Yohana hari ibintu bitatu wagombaga kuba wujuje kugira ngo Yohana akubatize ikintu cya mbere kwari ukwatura ibyaha kwirega wagombaga kwirega haleluya ikintu cya kabiri ntabwo ari ukwirega gusa ngo uvuge ngo nakoze ibi meze gutya na gutya wagombaga no kwihana muri bwa ko kwihana twavuze yuko ari uguhindukira no guhindukiza ibitekerezo Bwana asifiwe icya gatatu kwari ukwera imbuto zikwiriranye n'abihanye hariho abantu basa birega bakaravuga ngo bihanye ariko nanone wareba imbuto bahebera ukabona nanone zirasa naho ari z'abapagani Bwana asifiwe Ikicyandikwa cyo muri Matayo 3:7 kugera ku 8 ni igihe abafarisayo baje baza kubwira Yohana ngo agire gute ngo nabo babatize ngo abarebe abona wapi aba bantu aba bantu baje kubera yuko abantu bose baje arababwira ngo mwabana b'injira
Maninde wababwiye ko mugomba guhunga iki urubanza mugomba guhunga umujinya Haleluya arababwira mu rubanza mugende muje kwera imbuto zibiranye nabaguze gute musobone kuzamba batize Haleluya nokuvuga ngo kwera imbuto ni ikintu gikomeye kugira ngo batizwe Yohana kwinuka kubatize byari bisanze ngo wewe ukore ibintu bitatu kwatura ibyaha byawe So kuzatura gusa ukanabireka ariko kwihana ugahindukira burundu ugahinduka ica gatatu ukerekana imbuto zo kwihana Bwana asifiwe Umubatizo wa gatatu ari nawe tuzakurangirizaho muri mwanya kugira ngo dutangire amateraniro yacu Umubatizo wa Yesu ari na umubatizo wacu w'abakristo kuri none niwo umubatizo w'itorero niwo dukoresha niwo dukora kuri none titugikora umubatizo wa Yohana ya yetwe w'itorero niwo wa wundi ba Enoch na Mutoni na niwa ndetse twabatizwa wa Mose na David na Zashe niwo babatizwa wa Mose ari ya Masko n'uyu nguyu Bwana asifiwe ikigwa kiri muri Matayo bice bitatu umurongo w'16 kugera ku 17 reka tugerageze kwasoma twihuta aravuga ngo icyo gihe Yesu ava i Galilaya aja kuri Yorodani asanga Yohana ngo amubatize nawe ashaka kumuhakanira ati kwari nje wari ukwiriye kubatizwa nawe none ni wewe unsanze Yesu aramusubiza ati emera ubikore kuko ari cyo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose ahera ko aremera Yesu amaze kubatizwa mu mwanya ava mu mazi ijuru riramukingukira abona umwuka w'Imana amanuka asa n'inuma amujaho haza ijwi ngirabonye hano gakosa rivugira mu ijuru riti nguyu umwana wanje kunda Bwana asifiwe amen haleluya amen abitubwira icyo Yesu Kristo yakoze icyatumye Yesu Kristo abatizwa Yesu Kristo ndiye abatizwa kubera ibyago kuko twabuze ngo Yohana yabatizaga abantu kugira ngo bagire gute bihana kandi Yesu Kristo ntacyaha na kimwe yigeze agira gute ako yaje kubatizwa Yohana mu mitereza rwatsi uyu muntu pari isandashe kandi ntacha afite ndamubatiza muta Yohana ashaka ngo kwanga haleluya Yesu aramubwira toya ye emera ubikore wa mugabo wa mwene data kugira ngo dusohoze kugira gute gukiranuka kose bisobanura iki haleluya Bwana asifiwe Yesu niwe watubimburiye gukiranuka Ntabwo dukiranuka kubera twembe njeho gatware sinshobora gukiranuka dushoka. Kiranuka kubera ariko Kristo yagize gute yakiranutse. Iyo buriya tubatirwa ya morali y'amazi tuba twerekanye yuko tugiye mu nzira yo gukiranuka kwa Kristo dukurikiye Yesu mu gukiranuka. Nicyo cyatumye yabaye imfura muri byose. Yaradutanguriye kugira ngo dushobore kuboneka natwe tugize gute dukiranuka. Bwana asifiwe. Ndagira ngo kugaruka turakumbishije. Haleluya. Igituma twitwa abakiranutsi oya tishobora tibishoka. Habe ngo wowe bishopu meze gute ngo kwambara imisara bimwe ukazuyambara ibintu byinjira yinta dushobora kukiranuka. Dukiranuka kubera Kristo yageze gute yakiranutse twamara tukagira gute tukamwizera. Iyo tumwizeye tuba rwonka abakiranutsi. Nicyo cyatumye Yesu Kristo abatizwa aravuga ngo reka mbikore gutya kugira ngo nsohoze gukiranuka Abasanyizera bose nyuma yaje haleluya kubatizwa kwa Kristo gusobanura iki hariho insiguro nyinshi ariko insiguro nyamukuru cyane cyane ndaza gutanga n'urugero wenda kugira ngo mwumve Bwana asifiwe kubatizwa mu mazi twebwe abakristo ntabwo tubatizwa kubatiza kudukiza oya kubatiza tukudukiza gukizwa ni ikindi kintu ariko kubatiza tuba dushaka kwereka
sana. Bwana asifiwe. Kuko haraho tuvuye. Buriya amazi iyo umuntu yibiye aba yerekana kuko yemeye gufa. Bwana asifiwe. Yemeye gufa kubw'ibya. Yemeye gufana na Kristo kubw'iki? Kubw'ibya. Iyo yimurutse gutya abaye risabana kuko abaye musha arasutse abaye muntu abaye cyane gishimese ni sinye no kwereka abantu reka kandi urugero nagerageje gutekereza urugero wenda dushobora kumva Bwana asifiwe twebwe twese tuzi ubukwe ubukwe cyangwa se ndowa buri umuntu n'umukobwa baragenda bagakundana ariko bakazagera igihe kimwe bazavuga bati tugende tuje kubyereka twereka abantu kuko twabize gute ko twakundanye kandi ko tugiye gusezerana burundu buriya urya mwanya wa wedding umuhungu aba yatangariza abakobwa Bwana asifiwe. Umuhungu aba yabwira abakobwa bose b'isi akababwira ngo uhereye none bye umuntu wese warumfite igitekerezo kuko azanshaka ndabasezeye. Haleluya. Uwo ngiye gufatana nawe ngiyu nguyu. Murabyumva? Umukobwa nawe aba yabwira abahungu bose bo ku isi bose ab'i Buraya abo muri Amerika abo muri Australia akababwira ngo bye ndabasezeye mu sezeranye nabo ni uyu. Murabumva? No kubatizwa nabo nuko. Iyo tubatizwa mu gihe duhereye tubwira isi ngo ba, ba. Tuba duhereye tubwira Satani ngo ba. Tubapfuyeho, Satani bupfuyeho n'ibyawe byose. Yibira akavuga ati uku bigenze gutya nyine. Bwana asifiwe. Burya bazabambika, tuza twambika bashingiwe urupeta. Amazi ni rwo rupeta rw'abakirisitiyo babatizwa. Muri iyo twibiye tuba twerekanye tuba tukoze declaration solennelle kuko dupfuye ku bw'isi n'ibyaha ndagira ngo ngakora n'uwo twakumishije haleluya Bwana asifiwe reka tuvuge ibisabwa bine kugira ngo umuntu ashobore kubatizwa umubatizo w'itorero uyu wa Kristo muri twebwe twavuze ibintu bitatu bisabwa kugira ngo ubatizwe umubatizo wa Yohana tuvuge ibisabwa bine kugira ngo umukristo abatizwe ikintu cya mbere umukristo agomba gukora ni ukubanza kwiga Bwana asifiwe Matayo 28:19 kugeza kuri 20 ibyakozwe n'intumwa 2:41 19:6 haragaragaza kuko ababatijwe bose babanje kwiga ijambo barabanza bararyumva bamaze kuryumva Bwana asifiwe rya jambo ribahesha kugira gute gutinya ribahesha kugira gute kwihana barihana barahindukira ikintu cya kabiri ni ukwihana kugira ngo batizwe umubatizo wa Gikristo ugomba kwikwerekana ko wihanye rwose rwose cyo kimwe no kuri Yohana naho kwihana kwari gusabwe wewe mutaratabwa hano ndabwira hariho kwiga ku buryo bubiri mu Kristo agomba kwiga usomye hano muri Matayo Yesu yavuze ko kwiga kubiri hari ukwiga kwa mbere ubanza gukora kugira ngo wakire Yesu Kristo n'umwizere Yesu ugomba kwiga tushobora kwizera hatabaye kumva ijambo ry'Imana niko twabuze ubushize mu Baroma haravuga ngo se ngo kwizera guhishwa n'iki no kumva iki ijambo ry'Imana hakabaho kandi iyo umuntu amaze kubatizwa hagomba kubaho kwiga continuel icyo bita discipleship nk'ibi bari kora ubunyine abo ngaho ni gishumye n'abantu babatizwa twebwe abakapasiteri cyangwa se abandi bakozi b'Imana ntitugomba kureka kwigisha kuzageza Yesu agarutse kandi natwe ntitugomba kureka kwiga kuzageza Yesu umwigishwa wa Yesu agomba kwiga akiga kuzageza Yesu agarutse haleluya ijambo rya gatatu ni ukwizera umaze kwihana ukizera Yesu
nama referansi na Marko bizakozwe n'intumwa ijambo rya kane kugira ngo batizwe ugomba kugira umutima utagucira urubanza. Bwana asifiwe. Ni ukuvuga ngo iyo umutima ugucirira urubanza uba utarakiranuka imbere y'Imana. Donc ugomba gukora ibintu bine kugira ngo ubatizwe umubatizo w'iki, umubatizo wa Kristo. Ibi byandikwa twavuze ya Bibiliya bine ko tuvuga hariya bigaragaza nani. Reka tuvuge akantu ka nyuma. Bwana asifiwe. Bitwara igihe kingana gute kugira ngo umuntu abatizwe? Iki ngiki abantu bazaba kugira impaka, mbibwe ko nabivuze ubushize, kubatiza ni ikintu abantu bagiraho impaka batandukanaho cyane. Bamwe bazaba bavuga ngo kugira ngo umuntu abatizwe agomba gutwara umwanya munini cyane, agomba kwiga cyane, bamwe bakava mu mwaka, abandi amezi, abandi iki, abandi ibyumweru, abandi iki. Ariko twifashishije aya mareferanse, mu gihe cyose umuntu yumvishije ubutumwa bwiza yamara kwihana, yamara kwizera biriya bintu bine twavuze, akagira n'umutima utamucira urubanza, agomba guhita abatizwa bidatinze. Bwana asifiwe. Akabazo gashobora kuza aho ngaho, wenda nabaza kandi nabonye wambaza, ese ni iyihe myaka umukristo agomba kubatizwa? Umuntu wese uri capable kumenya Yesu Kristo, akamukwizera Yesu Kristo no kwihana, agomba kugira gute guhita abatizwa. Hari ama ari byanditswe byinshi, ariko wenda iki ngiki nicyo twashyize hano, ariko ni byinshi cyane bigaragaza yuko mu gihe cyose intumwa zavugaga ubutumwa, abihanaga abizera ubwo ubwo cyangwa se bava aho ngaho. Bwana asifiwe. Ni ukuvuga ngo haleluya. Baada wa bantu barokore kuvuga na nabo basungu, tugakoresha kiriya kintu cyo kubatiza, kiriya kintu cyari kuko wina tukikora neza kandi ifaranga ni unyine kubu nyine uwo ubu nyine hano twakwama twumva James aramuza ati numvishe amagambo none numwamfe ndi kubatizwa, tukaba tumuyobora tukamubatiza. Bwana asifiwe. Ni ku ijambo ry'Imana rivuga kandi ni no kuba murinde. Okay, kubera ko twashyizeho rya jambo kuba ngo twige, tuba twigisha ijambo ry'Imana, tukaryigisha tukaryigisha, akavuga ati numvishije kandi ndize none ndi kubatizwa. Ni mwibuke ya nkone muzamwibuke yavuye muri Ethiopia, twayivuze ubushize kandi ubwo Filipo yayobokwaga n'Umwuka Wera akamusanga, yamubwiye ubutumwa bwiza kandi yarasanga afite Bibiliya, yasanga yasoma Esaya ariko mu gihumbu. Noneho Filipo ngo amaze kumusobanurira neza amubwira ingo bya Kristo, aramubwira ati uyu mugabo wasoma hano ni Yesu Kristo, ni wa wundi ga wabambwe yewe, kandi yarazutse, yazutse ku munsi wa gatatu. Aravuga ngo abamwizera bose bafite ubugingo. Ngo amara aravuga ngo wa mugabo ndizeye. Bwana asifiwe. Kandi dore hano dore ngiki ngiki yambaye amazi, hano none twabize gute twabatijwe ngo yamama batize ngo mareko batiza Umwuka Wera, amafata Filipo amutwara muri serwakira agenda akora uwo murimo. Haleluya. Duke ni njewe nemera yuko igihe cyose umuntu yizeye agomba kubatizwa, igihe yose numvise ijambo, kuko ntibakwizera utumvise ijambo ugomba kubatizwa. Tugomba gufata amaformire maremare cyane. Tugiye gukanyuma hanyuma worship team igume yitegure gutambuka. Akabazo kanyuma karabaza ngo ese ninde ufite uburenganzira bwo kubatiza? Bwana asifiwe. Kubera akavuyo wenda discipline y'amatorero nicyo kitumaze basaba ngo tube hano twebwe muri Methodist kugira ngo uyobore umuhango uwo ari wo wose, waba ari uwo kubatiza, waba ari uwa meza, waba ari uwo gushingira, ugomba kuba warasengewe na bishop akagusengera. Bwana niko ari ibyo ni idini ngira ngo biterwa na discipline, kubera yuko hari igihe iyo abantu barekuwe bose haba akajagari bakabikora uko bitakagombye gukora. Ibi biba bisobanura kuko umuntu uza kuyobora abandi
aba yarabanje ubwiwe akabanza kiga akabona ko yigisha abantu iyo ni metodist ariko bibiri uko bivuga nuko umuvuga butumwa wese wahinduye abantu kuba bigishwa ba Yesu umuvuga butumwa wese wahinduye abantu kuba bigishwa ushubuye ngo muri kartiye ukavuga ubutumwa cyangwa ukinjira inzu nini ukavuga ubutumwa ukagira gukora ubufite uburenganzira bwo guhita ubatiza urugero n'uyu Filipo Filipo ntabwo yari umuntu ntabwo yari umupasiteri bwana sifiwe Filipo yabanje kuba umudiyakoni yatowe muri abandi batowe kimwe na ba Stefano ngo haba itotezwa ry'itorero arahungaje muri Filipo ageze aje Samaria Pleto ngo agere Samaria atangira kuvuga ubutumwa ibitangaza n'ibimenyetso birakoreka ngo amare kuvuga ubutumwa atangira kubatiza abantu umubatizo w'amazi tuzaza kubireba ko muri icyo gihe umubatizo w'umwuka wera Bwana asifiwe bya muri ne desturi zabo icyo gihe byasabaga kuko hazi intumwa ikaramika abantu biganza tuziga no kuramika abantu biganza niyo ibyo jambo rikurikira iringiri Imana tufashe, Imana tukire neza.